Bonjour à tous. La mort, urupfu. Ambo ikaze nanone kuri Logos 26, wa muyoboro ubagezaho bumwe mu bumenyi ukeneye kugira ngo ubashe kubaho neza, kugira ngo buguhindurire ubuzima. Ni filozofiya wenda nitagufasha kugira ibyo ukora bifatika, izagufasha kwakira ibyakozwe maze ubeho wigenga. Kwigenga cyangwa se ubwigenge, icyo twita liberite, nibwo umuntu yaremewe. Ni ukuvuga ko kwigenga nyako tugusanga mu kubaho unezerewe, aricyo bita le bonheur. Abafilozofe nka Aristote, abafilozofe nka Saint Thomas d'Aquin, abafilozofe twita les stoïstes, n'abafilozofe twita les epicures, bose bahuriza kuri icyo, ku buzima bwa muntu bugizwe na le bonheur. Ubwo rero filozofi isobanuye ubumenyi bwo kwibaza ibibazo, ndetse akaba ari ukwibaza ibibazo bitari ukubyibaza gusa, ahubwo usanga ari ukwibaza ibibazo ugamije kumva no gucukumbura nyirizina, kugira ngo wumve impamvu nyamukuru y'ibiriho, ubicengere nk'uko nyine le philosophe Boès abitubwira, que la philosophie est une enquête donc pour découvrir les causes premières des choses. Kumva rero impamvu y'ibintu, ukumva uburyo biriho, ukumva aho bikomoka, nicyo kintu rukumbi cyonyine gishobora kuduha kwigenga, ugafata ibintu pana nk'uko bigaragara, ahubwo ugafata ibintu nk'uko biri. Aha ndakoresha amagambo ya Bibiliya avuga ko nitumenya ukuri bizaduha kwigenga, kandi ko nyine mu cyongereza the truth will free us. Bivuze ko kimwe mu bituma tubaho duhangayitse nta kindi, ahubwo usanga ari ubujiji, cyangwa se nyine kutamenya impamvu y'ibintu nyirizina. Nibyo bitubuza umutuzo, nibyo bitubuza amahoro y'umutima, nibyo bituma usanga ibintu byaraducanze, ugasanga ibintu bimwe tubyitiranya n'ibindi, nta handi bituruka, bituruka ku bujiji cyangwa se kutumva ibintu ngo tumenye imvano yabyo. Bo tuvuge ko ibyo tuvuze hejuru ari byo, ko nyine kutamenya ibintu ari byo bituma tubaho tutigenga. Hanyuma rero twibaze ibibazo ku rupfu. Urupfu, icyo twise la fin supreme de notre existence. Uwo ni umufilozofe bita Martin Heidegger, avuga ko ukubaho kwacu cyangwa se existence, la fin supreme yayo cyangwa impamvu nyamukuru yayo ari ugupfa. Urupfu ruri imbere yacu. Urupfu rutegereje umukire kimwe n'uko rutegereje umukene. Urupfu urwo runyagwa rutwara umusaza kimwe n'uko rutwara umwana. Urupfu nyine ikintu gishyira iherezo ku byo abantu twirirwa tuvunikira. Urupfu ntirwemera ko hari n'ibyo tujyana iyo rutujyanye. Urupfu kugeza ubu n'aho rutujyana ntiharamenyekana. Urupfu rutinyuka umusivile kimwe n'uko rutinyuka umusirikare. Urupfu rwisasira umuswa, yewe ntirusibe n'umufilozofe. Urupfu iherezo ry'ikinamico twirirwamo y'ubuzima tubamo. C'est quoi la mort? Urupfu ni iki? Ndabibutsa ko filozofe c'est apprendre à mourir, cyangwa se gufilozofa ni ukwitoza gupfa. Niko Montaigne, umufilozofe ukomeye cyane w'umufaransa, yabivuze ati gufilozofa ni ukwitoza gupfa, kwitoza kwakira urupfu, rwaza ntirugutungure. Mu yandi magambo ni ukwiyambura ubwoba duterwa narwo kuva tuvuka kugeza igihe rutujyaniye. Ubundi se turutinyira iki?
D'ailleurs mu gitabo Apologie de Socrate, Plato we atubwira ko la mort n'existe pas, même si la mort existe, nta hantu twahurira narwo, urupfu ntirubaho. Igihe utarapfa nyine ntabwo uba uzi icyo urupfu ari cyo, kuko uba utarapfa nyine, n'igihe wapfuye ntacyo uba wumva, bivuze ko utaba uzi n'ubundi uko urupfu rumeze. Muri kondisiyo zose rero urupfu ntaho wahurira narwo, igihe ukiriho nyine ntaho rubona, n'igihe wapfuye ntaho muhurira, kugira ngo nyirizina wumve icyo urupfu ari cyo. Ariko rero ugasanga urupfu turutinya, ugasanga urupfu rwigaragaza mu biza, mu mpanuka, mu ndwara duhuramo n'ibyago, ndetse ukabona umuntu ashobora no gupfa. Urupfu nyine rubaho, turarubona nk'uko tumaze kubivuga, la mort est là, urupfu rurahari. Urupfu uko runtegereje ni nako nawe rugutegereje. Urupfu rubaho, ariko se mu by'ukuri urupfu ni iki? Kuri Plato atubwira ko urupfu ari separation de l'âme et du corps, umubiri utandukana na roho, akaba ari byo twita urupfu. Gupfa nyine ni ugutandukana k'umubiri na roho. Ibyo rero rimwe kuri we akavuga ko ari byiza, kuko kuri we umubiri ni gereza ya roho. Mbese umubiri utuma roho itigenga, umubiri ugatuma roho itabaho mu bwisanzure, nk'uko nyine twahoze tuvuga ko ubuzima bwa muntu nta kindi buba bugamije uretse kubaho mu bwigenge, kubaho mu bwisanzure. Buriya kugira ngo ubyumve neza, ubwira ko niyo tubabaye, les émotions, les passions tugira ntabwo zigera ku mubiri, ahubwo ni roho ibabara. Ariyo mpamvu umubiri, ndavuga nyine iyo habaye uko gutandukana kwa roho n'umubiri, hagasigara umubiri cyangwa icyo twita umurambo, urawukubita ntubyumve, urababara nturire, ntacyo umubiri uba wumva, kubera ko burya iyo ukubita umubiri ni roho uba ukubita. Ngira ngo nayo mpamvu Nyagasani yavugaga ko tudakwiriye gutinya abica umubiri ariko ntibice roho. Ni ukubera ko umubiri wo ubwawo ntubabara, ahubwo hababara roho. Burya ibyago ugira, agahinda ugira n'ubwo ufite, burya ni roho. Umubiri wo ubwawo ntacyo wajyaga kugutwara. Si umubiri rero ubabara, hababara roho. Gihamya n'ibyo byose mbabwiye hejuru. Les passions, les émotions sont liées avec nos âmes. Niyo mpamvu nyine na Nyagasani yavuze kuriya nababwiraga, ari naho hakomoka buriya igitekerezo cyo kuba abamaritiri, kubera ko iyo umaze kumva ko umubiri wo ari prison ya roho cyangwa ari gereza ya roho, ko ubwaho ntacyo umaze, biba bivuga ko ushobora no gupfira Imana, ushobora gupfira ukwemera, utegereje ko roho yawe izahembwa bishimishije. Nimba rero urupfu ari ugutandukana k'umubiri na roho, kuki urupfu rutubabaza? Ibintu bibiri biratandukanye, hanyuma abasigaye bakababara. C'est même paradoxal. Usanga mu muco wacu iyo umuntu apfuye tuvuga ko yiruhukiye, tuvuga ko yitahiye, tuvuga ko yitabye Imana. Donc gutaha, yavuye mu gasozi, yavuye mu bibazo, yavuye mu byago, agiye mu rugo ahari umutekano. Ariko se kubera iki tuvuga ibyo bintu byiza, tukanamwifuriza kuruhuka mu mahoro, ariko ugasanga tubivugana amarira, mu gihe dukurikije izo mvugo yitahiye, yiruhukiye, yitabye Imana, ubundi urupfu rwakabaye ikintu cyiza twakwifurije inshuti zacu, twakwifurije ababyeyi bacu, twakwifurije abana bacu, twakwifurije
abantu dukunda, ariko siko biri. Ibyo byiza byose nyine tubivuga turira, dufite intimba ndetse ducura imiborogo. Urupfu rero rudutera ubwoba ku buryo twica abandi kugira ngo byibura twebwe tuzapfe ejo. Mwumvishe ko abantu bavuga ati aho gupfa none napfa ejo, uretse ko n'ubundi byose ni ugupfa. Ubundi se twamenya dute nimba gupfa ari bibi? Sokarate w'umugereki yarabyigabije arapfa nta bwoba. Tubibona nyine mu gitabo cye cyanditswe na Plato bita Apologie de Socrate. Ariko na Yezu Umunyanazareti nawe yararwigabije kugira ngo akize abantu, kugira ngo abantu bakire icyaha, nubwo wenda icyaha ubona aribwo tukirwaye kurushaho. Intwari ntizirutinya kugira ngo zigere ku bintu by'ubudahigwa, bisa nk'aho urupfu ari ikintu kibi tudashaka, nyamara bishoboka ko cyihishemo ibindi byiza. Nimba intwari zirwiha, na Yezu Umunyanazareti akaba yararwihaye, Socrate umufilozofe ntarutinye. Urupfu koko ni rubi, gutandukana k'umubiri na roho ni bibi. Ibyo ni byo tuba turi kureba kugira ngo nunarutinya ujye urutinya urwumva neza, atari ukugendera mu kigare. Turabibona, intambara irica, ariko umugereki ati iyo ushaka amahoro utegura intambara. Birasa nk'aho intambara ivamo amahoro. Mu yandi magambo, ikibi kivamo icyiza, ku mukristo ho urupfu ruvamo ubuzima. Uretse ko no kuvuka nabyo ubirebye neza bisa nko gupfa. Ababyaye cyane abagore bashobora kuba babizi kuturusha, gusa ni byiza kuko ubuzima nyine buvukira nyine mu kuvuka, nubwo ubireba nabyo ubona bibabaza nk'uko urupfu narwo rwaba rubabaza. Mais peut-être que la mort soit une chose de bien. Tukaba wenda turutinyira gusa ubujiji bwacu, tukaba wenda dutinya urupfu, nyamara urupfu rutagakwiye gutuma twikanga. Rurahari ntaho warucikira. Martin Heidegger we akavuga ko no kuva umwana avutse aba anashaje kugira ngo apfe, ngo dès qu'un enfant est né, il est assez aussi vieux pour mourir. Munyemerere mbe nkoze introduction gusa, maze muri iyi episode y'uyu munsi nsoreze ahangaha. Ariko rero munankundire mbibarize urupfu rw'inshuti yawe ndetse n'urupfu rw'umwanzi wawe. Ese izo mpfu uko ari ebyiri zose ni zimwe kuri wowe? Ngira ngo urw'umwanzi wawe warwifuza, naho urw'inshuti yawe ukarwirinda. Nimba izo mpfu ebyiri zitakubabaza kimwe, ese urupfu muri rwo ni ikintu kibi? Cyangwa ahubwo wenda urupfu ruba rubi bitewe n'urupfuye? Nyandikira igisubizo muri comment. Ubutaha rero nzavuga ku cyaha, kubera ko twigishijwe ko icyaha kijyana mu rupfu, kandi uyu munsi tukaba twumvishije ko urupfu atari rubi gusa, rushobora ahubwo no kuba rwiza. Icyaha ubundi kibaho? Nimba se kibaho, icyaha kiramutse kivuyeho, gupfa byo byavaho? None se gupfa biramutse bivuyeho, twazajya mu ijuru dute? Ko mu ijuru ubundi kugira ngo umuntu ajyeyo yagombaga kubanza gupfa. Ukora subscribe ubundi ntuzacikwe. Murakoze cyane.